Mwiriwe bakunzi b'ikinyamakuru Umurindi Official TV. Iyi ni inkuru y'akababaro cyane. Umuhanzi Valentina Vava Dorimbogo yamaze kuva mu buzima, nkomeza kwihanganisha abakunzi be, kwihangana umuryango we. Uyu Vava rwose apfuye afite imyaka 26, ariko Vava rwose twaramukundaga cyane cyane bikabije, ariko turababaye kuba yavuye mu mubiri. Abantu bamaze iminsi bamushinyagurira, Imana nabo ibababarire. Noneho nagira ngo mbabwire Vava amateka ye. Vava yaje i Kigali aje kureba musaza we Bamporiki, dore Imbogo, dore Imvubu, dore Mara. Shira amatsiko kuri Vava wamaze kubona umuterankunga twaganiriye. Nagahinda, mukomeze kwihangana. Abijuru Nsengiyumva Valentina ni umukobwa ukora akazi ko mu rugo, yakoraga akazi ko mu rugo muri Kigali. Agezemo vuba ariko afite impano itangaje. Wamaze kwigarurira imitima ya benshi mu bakunzi b'umuziki bitewe n'amagambo dore Imbogo, dore Imvubu, dore Imara ari mu ndirimbo ye yananiwe kuva mu mitwe y'abantu benshi. Dore Vava yari umuntu mwiza cyane ukunda Imana, usenga, akagira urwenya rwinshi. Ariko ubwo yari yarize muri Kigali yaje gushakisha imibereho, yakoraga akazi ko mu rugo, ariko nyuma yaho aza kumenya ko afite impano, aho yari abonye umuterankunga yiririmbiye akaririmbo ka dore Imbogo, dore Imvubu, dore Impara. Nuko Nsengiyumva Valentin ari we wamenyekanye ku izina rya Vava cyangwa Vava nk'uko bakunze kumwita, ni umukobwa w'imyaka 26, apfuye afite imyaka 26 y'amavuko, wakuriye mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba. Nk'uko abyivugira, yakuriye mu buzima bugoranye, ari nabwo bwamwerekeje inzira y'i Kigali. Iyo mwumvishe Inyamasheke ku muntu w'i Kigali Iburasirazuba no mu majyaruguru, ahita wumva ko ari ahantu kure cyane, aho utekereza mu mutwe wawe ko kugira ngo uhagere ugomba kwambuka ishyamba rya Nyungwe byanze bikunze kugira ngo wihute, nta yandi mayira uci. Icyakora uteze indege byo birumvikana ni hafi cyane. Mu karere ka Nyamasheke ariho Vava akomoka, niho Nsengiyumva Valentin Vava yaturutse aza i Kigali aje kwishakishiriza ubuzima. Ariko ahanini aje kureba Edouard Bamporiki, wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, wari nka musaza we, na cyane cyane ko bari bafitanye isano ya bugufi. Nk'uko uyu mukobwa abyivugira, Vava ageze i Kigali yahamagaye kuri telefone Edouard Bamporiki ntibyakunda, kuko atamufatishaga gusa ntiyacika intege, akomeza gushakisha aho yaba kugira ngo abe yamubona. Ubwo uwo tuvuga ni Edouard Bamporiki, kuko Vava yaje i Kigali ishakisha ubuzima, ariko avuga ngo abonye na Bamporiki wenda yazamutera inkunga, kuko yamufataga nka musaza, kuko bari batuhaga mu karere kamwe kandi ikindi bari bafitanye n'isano. Ubwo urumva rero Vava wavuye mu buzima rwose, yari yaje i Kigali nk'umukobwa ushaka kwiteza imbere. Yaje kubona aho Bamporiki atuye ajyayo, ariko ahageze abaharindiraga umutekano banga ko yinjira. Avuga ko nyuma yo kubona ko ubuzima bugiye kumucangira i Kigali, yaje gushakisha undi
undi mwene wabo nawe uba I Kigali witwa Morris ukora kuri RBA. Ariko ntibyakunda ko amugeraho, yahise agana inzira yo gukora akazi ko mu rugo na cyane ko atize. Ayo ni amateka ya Vava ndi kubagezaho. Vava witahiye wipfiriye, ariko Vava rwose Imana imuhe iruko ridashira. Mu gukomeza gushaka ako kazi ko mu rugo, nibwo yageze ku mugabo wa Mukantagara Imakire uzwi nka Lera, umwemera akazi. Uwo mugabo yabwiye umugore we Lela ko yamubone umukozi, maze amuhuza na Vava, barahura baganira bamuha akazi. Valentina umukobwa wari waramaze kwigarurira imbuga nkoranyambaga, aganira n'inyarwanda.com, yavuze ko mu kiganiro cye yagiranye na Valentina ari we Vava nta jambo yumvishe, kuko yamubwiraga ibintu byinshi kandi bigoranye, birimo ko ari musaza wa Bamporiki, ndetse ko na Morris bafite icyo bapfana. Uyu mugore wafashe umwanzuro wo kumuha akazi avuga ko yatunguwe n'uko bukeye bwaho Vava yamubwiye ko agiye kujyana indirimbo ye kuri Kiss FM. Cha Vava yari intwari, ariko rest in peace sister wacu twagukundaga. Ubwo rero Vava nibwo yabwiye umukoresha ngo akagiye kujyana indirimbo kuri Kiss FM, yaramwegereye gusa Vava yaramwemereye gusa Vava agaruka yababaye cyane, kuko iyo ndirimbo ngo batayikinnye, ahubwo bamusabye kuyohereza kuri email ya Kiss FM. Sengiyumva Valentine amaze kuryubaka nka Vava, yabwiye inyarwanda.com kariyo ko ari umunyempano utangaje kandi ufite indirimbo nyinshi, ahubwo akaba yarabuze uko azikora muri studio kubera akazi ko mu rugo kamutwaraga umwanya munini, nikanamwinjirije cyane, ndetse n'ibikorwa bye muri rusange bikaba byaradindiye kubera kubura umwanya. Vava yaje I Kigali aje kureba Bamporiki mu gushaka kumenya icyo uwo mukoresha wariyo Lara, umukoresha wa Vava, abivugaho. Twamubajije icyo ateganya gukorera Vava ku buhanzi bwe, avuga ko icyatangiye gutekerezwaho ari ukuzana undi mukozi wo mu rugo, kuko bamaze kubona impano iri muri Vava, bakaba biyemeje kumushyigikira kugira ngo akore ibintu bye yisanzuye, ariko n'ubundi akiba mu rugo iwe. Mana, uyu muntu wahaye Vava akazi mu rugo Leila, Imana izamuha umugisha kuko yaguye impano ya Vava. Aganira n'umunyamakuru wa inyarwanda.com yagize ati, yego twaganiriye kubera icyo twakora ku buryo twamuzanira undi umukozi ukora ibyo yakoraga, hanyuma Vava we agakora ibijyanye n'impano ye, cyane cyane kugeza ubu yamaze kumurika ndetse abantu bamaze kuyibona. Leila umukoresha wa Vava yavuze ko agiye kumufasha ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, by'umwihariko Twitter, Instagram. Uyu mukobwa uzwi nka Vava ahafite izina rikomeye nyuma y'uko abakoresha uru rubuga bari guhererekanya ku bwinshi ifoto ishushanya uko mu bwonko bwabo hameze muri iyi minsi, aho bagaragaye ko nta kindi bari kwitegereza usibye dore imbogo, dore impara, dore imvubu. Sha rwose Vava Imana imuhe iruhuko ridashira. Vava twari turi kubabwira amateka ye y'urugendo
aho amaze gutaha mu kanya saa kumi n'imwe yapfiriye. Rwose vava yatangiye akazi ko mu rugo, vava uri umukoresha witwa Leila niwe wamufashije kwinjira mu muziki, aho vava yari umukozi wo mu rugo. Vava twagukundaga, rest in peace, Imana ikwakire. Nduzi yuko wari umaze n'iminsi usaba abakunzi bawe imbabazi wo bangamiye. Imana iri mu ijuru ifashe vava izamwakire, kandi abanyarwanda iduhe kwihangana. Murakoze. Yari Murindi Official TV One.